ubundi ngiye kubona nda nabaza igihanga igihanga kinini cyane ntazi niba ari iki kiniba ari kinyamanswa yiye barakizana bagishyira mu muhanda ko hari umuhanda w'imodoka kandi ahantu akunda kunyura abanyeshuri bakishyira mu muhanda bakirebesha iwanjye ndagira ngo mbabwire ngo narabyutse ndakireba ariko ndasenga mu izina rya Yesu ndavuga ni Satani waranyitumye ariko ntabwo uzashobora kuva mfite Imana n'umwana n'umwuka wera kuva ntarigeze mvuga amasezerano kandi ntateganya no kuyavamo ntacyo Satani ugomba kuntwara kandi singomba kuguhindura umushyitsi araje kugira ngo nabuze ibitotsi n'injoro mbura ibitotsi mbura ibitotsi nyuma byari byo ndasenga mbura ibitotsi njya kuri telefone biranga ibitotsi biranga usoma Bibiliya ibitotsi biranga bitasubiza mu masaha munani ariko nabwira ariko Imana Imana ushaka kunyigisha iki urashaka kumbwira ibiki ni ibiki nuko ariko ngize ndavuga nti n'imyuka mibi kumbuza ibitotsi nuko ngize ngo ntoya gatotsi ngiye kumva numva urugirwa hanze ku muhanda ngo kakakakaka mu masaha munani n'igice z'ijoro ngo mpita mukira mu bitotsi urumva ko byari byinshi cyane bitewe nuko natinze gusinzira Imana yanjye nahuye n'ibintu bikomeye cyane ku iteka urakomeye kandi yemera ko byose bitugeraho Uwiteka we kuba umuntu ari mwese nubwo arafashe igihe mu ntambara ubwo numvaga nahuye n'ibigeragezo bikomeye cyane byinshi nzatanga ubuhamya abantu bakagira ngo nibeshyera njya nkunda kubivuga ntango mu byo ubuhamya mfite hari ngira ngo abantu bazajya ngo nibeshyera ariko ntabwo nakwibeshyera kuko nzi ko bibujijwe kubeshya mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana yavuga ngo hamwe n'umuntu uvuga ngo Imana yavuze itavuze none utekereza gutanga ubuhamya nibeshyera mbeshya ngo Imana yankwe ibi ngibi yamvanye aha ngaha yankwe oya ntabwo nabeshya Imana yarabikoze data twese yarabikoze kuko yitwa ishobora byose nta na kimwe kiya kimunanira ngasenga we nkajya mu butayu hari ahantu bita zangazanga ku musozi nkasenga nkagira gute bumwe nkarara yo ubundi nkafata amasengesho y'iminsi nkiriza ubusa iminsi ngahe nsenga Imana nkavuga ngo Mana umutware wanjye aramutse apfuye ntari ntabwo nakwibabarira icyambere izina ryawe ryatukwa twadukishije umurimo wawe nanjye ubwanjye sinakwibabarira nuko nkajya mbwira Imana ariko se koko Mana habo rero umuhanuzi uza ngo amhanurire ibinyoma ngo ambeshye avuga ati Imana iravuze ngo tati cyangwa ati mbonye utaha nahita mfatiraho nahura n'ikibazo nkabwira Imana none se kutansobanuriye nuko ariko n'umuhanuzi umuhanuriye ibinyoma nawe ndamubura gusa Imana yarakoze kundinda ubuhanuzi w'ibinyoma kuko akagana ahure nako mu nzira iyo nza none nanahanure n'ibinyoma byari kuba sinzi no gupfa nari gupfa bishira igiroge tubireba twibaza impamvu bataretse ngo ariko twikwirira kuko hari n'igitabo musinyamo uko mugiye kurara mu iroge nyine mugasinya ibintu nk'ibyo ni nomero zaho mugiye kurara bararara mu kintu nk'ibyo nimero za chambre nyine nuko mbona nibo babikoze ko ntabwo tuzi kuvuga twavugisha uwo mudamu tukumva ntituzi ibyo turi kuvuga niba baratwigezaho nkana bitewe nuko bashaka kutwiba nabonye ko bari bafatanije ni iroge nini cyane nini cyane nuko tugeze mu ishambure ati ngaho rero nduha amafaranga y'iroge dutanze Yesu we dusanga ni amakwaca menshi pasi ntawe umuhungu wanjye avuga ati yabaheda nuse ko bagutwaje baraguce bashaka ukuntu rero naringize ntari kuse mwarereye twebwe tukishakira abandi mwaduciye amafaranga tukamenya aho muduciye ayo ariyo ati rwose mama ye ibintu mama gutya na gutya mwana yanjye badukoreye ibintu ntazi ibyo aribyo baratwibye noneho hashize akanya ubwo twishyoroji baratubwira ati ni munaduhembe nyine nesa anga Yesu we bavuze nabwo n'uvuga burangisha ndavuga nti pepe tuyatayemo rwose ariko tutari twamenya ko nandi twaguze ibyo bicupuri tutari twamenya ko ari bicupuri ubwo n'ubundi nubwo bagira uvuga ngo ngenda ndaguhiya n'ibi n'usi ugasanga ibi ngibi n'ibi nubwo yavuga ati nutagenda kuvuna amaguru ntabwo nakwemera gusubira muri Zambia cyangwa mvuge ngo ngiye mu kindi gihugu ngewe oya kereka ari Imana imbwiye ngo genda ukore umurimo nkuko nari nsanzwe ngenda nkamara y'ukwezi nkamara yabiri nkongera nkagaruka kubera umurimo wayo naho ubundi vuga ngo genda uhabe nubundi ntabwo nari nagiye nteganya kubayo ni ibyangurira Imana irabyemera kugira ngo ngende njye kwiga menye ko ibyo bintu byo bishoboka kuko nari narateste nuko muri makeya ntatuzaba Yesu turi kumwe kukoze neza gushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza kubanishije
nongeye kubaha ikaze mwese abakurikiye Abayo TV. Uwiteka abahire muri byose. Niba ari muri gitondo ugire igitondo cyiza, niba ari nimugoroba ugire umugoroba mwiza, imbaraga n'amavuta bibane namwe. Rero uyu munsi hari umuntu twakiriye muri studio za Abayo TV YouTube channel haciye igihe kinini ntago mwamuherukaga, kuko z'Imana tutatinze turabakiriye mu izina rya Yesu. Eh, turabikirije mu izina rya Yesu Kristo. Ariko mwarabuze. Eh, noneho twabonetse. Imana ishimwe cyane. Rero uyu ni umubyeyi wacu, ni umuntu mbese navuga ngo Imana igiduheraho umugisha mu buryo butandukanye. Ariko natinze reka banza basuhuze mu buryo hari indirimbo ajya akunda kugira irimo akantu ngakaba.com. ndagira ngo abanza bari imbere ho gato, ubu ni none dite tuza mbabwira impamvu tumwakira muri studio za Abayo TV YouTube channel. Yee, murakoze cyane kumpa ikaze, murakoze cyane kuyima kuri YouTube channel yanyu Abayo TV. Iyo ndirimbo narayihembye birumvikana kuko ndi umuhanzi muri buze kubyumva. Iyo ndirimbo rero hari hari impamvu ngo impamvu nganuro, ariko irimo ubutumwa namwe mu butegera amatwi, mutega amatwi mwumve iby'ubwo butumwa buri muri iyo ndirimbo. Nshuti zanjye mwibuke Imana iri imbere, si ya mbere yatumye kuburira abantu ngo bahunge, uko yabazanye ihuge niko yabwiraga abantu bati tete k'umusaza reka kudusakuriza, maze kwinjira mu nkuge Imana irazirayikinga bati kingura Nowa ivure irahita, nyamara siko byagenze Imana yarabarimbuye, Nowa yararokotse kuko yumviye Uwiteka, maze kwinjira mu nkuge Imana irazirayikinga bati kingura Nowa ivure irahita, nyamara siko byagenze Imana yarabarimbuye, Nowa yararokotse kuko yumviye Uwiteka. Namwe nimwumvire imbuzi mekwinangira imitima, mumenye ko Imana itazahora iruhanya namwe, mureke kwishushanya yemwe nimuhamye ukuri, Satani arabashuka ibyo byose n'ubugome, ashaka ko muzarimburanwa mu rurya muriro, dore yayobereje ibishimuri dotukomu bene data iranzibaye dotukomu, bibwira abantu bati dukure ubunyacya, ashaka ko muzarimburanwa mu rurya muriro, dore yayobereje ibishimuri dotukomu bene data iranzibaye dotukomu, bibwira abantu bati dukure ubunyacyaro. Byaba se bimaze iki gutunga iby'isi nta bugingo, mukanyaga tukava mu mubiri ukarimbuka, kwitwara uko bidakwiye ngo iryo ni iterambere, ibyo ntibikwiriye n'amayeri ya Satani. Nshuti munyumve neza, njye sirwanya iterambere, ariko igikwiriye ni ukuzirikana ko Satani afite amayeri muri iryo terambere. Musome Bibiliya kandi mukunde gusenga, nshuti munyumve neza, njye sirwanya iterambere, ariko igikwiriye ni ukuzirikana ko Satani afite amayeri muri iryo terambere. Musome Bibiliya kandi mukunde gusenga. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ibahe umugisha, imbaraga n'amavuta mubyeyi wacu, kandi Uwiteka akomeze kubagurira imbago, mbifuriza kuzagera kure cyane hashoboka. Rero nk'uko ibintu by'Imana bikwiye gutangirwa n'isengesho, ndagira ngo mutangire musenga Imana, noneho tuze tubwira abantu impamvu tubakire muri studio za Abayo TV YouTube channel. Karibu umukozi w'Imana, mwatangira musenga Imana. Uri Data wa twese mwiza, Uwiteka Jehova ni ryo zina ryawe. Hari ibyo bajya bita Imana atari Imana, ari ibigirwamana, ariko wowe izina ryihariye witwa Uwiteka Jehova, Uwiteka Imana nyiringabo. Uhebuje byose, uhejura byose, usumba byose, ikuzimu ari mu koko kwawe, impinga z'imisozi ni izawe, inyanja ni izawe, niwe waziremye, intukizo nizo zabumbye ubutaka. Ndagushimye kuri Imana ikunda abayo, ndagushimye kuri Imana yumva gusenga.
watugiriye neza warakoze kutugira neza utumenyesha iby'ubwiru bwawe yewe warakoze uwiteka we nubundi komeza kutwitaho cyane kuko dushaka kuza izina ryawe dushaka kwamamaza ineza yawe dushaka kuvuga tukakuratira batakuzi abatakuzi bakagusobanukirwa n'abakumenye n'abagasubizwamo imbaraga mu izina rya Yesu niyo mpamvu aya masaha ndi imbere y'icyo kuri icano nirukana roho bizose nirukana abadayimoni barukanzi nirukana gukora kose k'umwanzi ndabiza abadayimoni bateze kugira ngo umurimo wawe udakorwa ariko reka uhagarara hano hantu marayika murinzi amanuka turindire umutekano tuvuge ibyawe nk'uko biri kandi abatwumva bari hirya no hino abumva mana iyi cano ya Bayo TV abayitegera amatwi aba inshuti zabo mu izina rya Yesu inshuti zayo reka bumve ibyawe imirimo n'ibitangaza ukora kuko witwa Uwiteka ndagushimye kuko imbabazi zawe ari nyinshi cyane ngiye kuvuga ibyawe rero yewe Yesu ibintu bane nanjye ngwino ube muri ngenda abikwemereye ngwino nkoresha ingenzi uko ushaka kandi ushobora kutwandika ubudahangarwa bwawe mu izina rya Yesu kugeza iki kiganiro kirangiye kandi ni ingingo ngo wazacyumva uzabagwe neza kizabagwe neza mu izina rya Yesu amen. Imana ishimwe cyane mukozi w'Imana kandi mwana w'Imana tunejejwe no kubakira muri studio za Abayo TV YouTube channel mwiyumvemo ikaze ariko rero ni ukuvuga ngo hari abantu bashobora kuba bibaza bati kubera iki tutamuherukaga kandi yarakundaga gutambuka cyane kuri Abayo TV ndagira ngo noneho mwibutse abantu bo muri bo ndetse munababwire n'impamvu mutaherukaga karibu umukozi w'Imana mutugezaho icyo Imana yashyize ku mutima wanyu mwakoze cyane urakoze amazina yanjye nitwa Uwimana Viviane ndi umubyeyi mukuru nk'uko mubireba ndi umukozi w'Imana uko nshoboje navuga ngo mu Rwanda no mu mahanga Imana intumayo kandi rwose nkagenda yego ubwo rero nagarutse nagarutse kandi nagarutse tuye gukorana umurimo uko Imana izadushoboza tuzakorana umurimo ntabwo naherukaga intahanga nari maze imyaka ibiri ntari intahanga mu gihugu cy'u Rwanda naragiye mu gihugu cya Zambia ahubwo ntabwo nari njyanwe n'umurimo w'Imana niko nagurutse mbyibwira ko njyanwe n'umurimo w'Imana nuzakora umurimo w'Imana ariko nagiye ngiye gusura umwana wanjye numvaga aribyo binjyanye naho njyanywe n'umurimo w'Imana ngo rero narahageze n'ubundi nsanga umwana wanjye araho ariko yararwaye ntabwo nari nizeye kuzagumayo cyangwa ntindeyo numvaga nzagenda nkamureba ngahita ngaruka numvaga nzagenda mbese muri makeya kuko yakundaga kurwara ari wenyine isarambira ati genda undebere umwana uzamushakira umugore numara kumushakira umugore umushyingire ugaruke mpageze rero siko byagenze nageze nsanga umwana yararwaye yahuye n'ibibazo bikomeye cyane biba ngombwa ko mpatinda ariko noneho nkora umurimo w'Imana haleluya nkora umurimo w'Imana njye njya mbona aricyo nanaremewe ubwo n'ubundi nagiye nongeye kureba umwana wanjye ariko ngezeho nkora umurimo w'Imana biba ngombwa ko mpatinda nkamara imyaka ibiri ariko nagezeyo nubwo nakoze umurimo w'Imana nkuko ndi kubibabwira nabonye Imana yari yanjyanye mu ishuri nagiye kwiga ndiga kugeza ubwo mbwiye Imana ngo mana mbese iri shuri unzanyemo ibi bigeragezo uragira ngo unyongere ubuhamya nose ubwo mfite bwo ntibuhagije numvaga kandi mfite ubuhamya bwinshi kandi ari igihe muzanabwumva nabwo numvaga mfite ubuhamya bwinshi bw'iby'Imana yakoze bikomeye cyane ariko Imana ishima ko nibyo byiyongeraho narahageze rero n'ubundi ndageragezwa bikomeye cyane barandoga bakaroga umwana nanjye bakandoga ibintu biba bibi cyane mbese sinzi uko nabisobanura ubwo rero nkigerayo nageze mbona umuco waho muri Zambia utandukanye n'uwacu mu gihugu nageze nsanga hari y'abarozi nubwo no mu gihugu nta barozi batagira cyangwa se ntaho satana ataba kuko isi yose n'isi ariko narahageze mbona wagira ngo ni muri Nigeria uko najyaga mbyumva numva abarozi bo muri Nigeria mbareba kuri ekara ya televiziyo ndeba amafilimi yabo ibintu nk'ibyo nageze nsanga wagira ngo nicyo cyicaro ni icyicaro cyawo barandoze bikomeye cyane ariko nshimye Imana ko ntapfuye satani yanditse urupfu Imana yandika kuba yandika ubuzima ubwo rero niyo mpamvu natinzeyo muri ubwo buryo natinzeyo sinzi niba nikindi mushaka kubaza
gusa naraje imana yaranzanye sinzi n'ikindi nshaka kumbaza gusa njyewe numvaga hariya ndari ubuhamya njye gutanga bwa kera ariko sinzi niba ari ubu ngubu mukeneye sinzi niba ntabwo namenya ok ni ukuvuga ngo impamvu twifuza kuganira uyu munsi ni ukuvuga ngo njyewe ndi ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ndi kuri YouTube hari ahantu nabonye mbona umuntu yanditse titre ngo wa mudamu ahunze igihugu bituma ngira n'amatsiko ndavugana ariko se ubundi igihugu mwahunze ni igihugu kimeze gute ese ubundi mwagihunze kubera izihe mpamvu urebye ni nayo mpamvu yampagurukije nkaza nkavugana ariko reka ngize amahirwe kongera kubona umubyeyi wacu byanze bikunze hari ubuhamya nzi ko yari afite ariko byanze bikunze kino gihugu cyangwa se ahantu yavuye ndagira ngo dusangize experience yasanzeho cyangwa se dusangize ese n'iki yahuriyeho nacyo kidasanzwe ese icyo gihugu ubundi cyo ni ikihe mbese niyo mpamvu nubwo bananifuza ko tuza kuganira n'abantu kugira ngo burya byanze bikunze hari n'uwo byaza kugirira umumaro cyangwa se akavuga atari ku bundi wanamugane wasanga aramirukira kujya ariko nshobora kujyayo nkahurirayo n'ibindi bintu ntari niteze ndagira ngo nyine musangize iyo experience y'ahantu mwari muri nakoze cyane yenda nuko yenda bari tumbazi mu irukuntu mwandika imitwe y'amagambo simbizi mwamufite ukuntu mubisha bikoze kugira ngo nyina hari abantu benshi babirebe ariko satani n'ahantu wamuhungira ibibi n'ahantu twabihungira kereka muri Kristo Yesu ntabwo naje mpunze igihugu ahubwo naje cyangwa se mpunze abarozi abadayimoni ahubwo naje kuko igihe cy'Imana cyari kigeze isaha y'Imana rero yari igeze kuko ibyo ari byose umuntu aragerageza ariko nta kigeragezo kibasubire ku muntu ishuri ry'Imana iyo rirangiye nyine riba rirangiye witeka agutuza hagutse nagezeyo rero mpageze nahuye n'ibikomeye ntigeze mbona nubwo nabonye byinshi ariko ibyo ntarigeze mbona ni ukuvuga ngo nkigerayo n'ubundi nabaye mu ishopu y'umwana wanjye kuko yararaga mu ishopu cyangwa se mvuge butike sinzi uko nanabisobanura ariko nari matasiyo noneho rero narara munsi ya kontwari icyo nayo cyambere ikigeragezo gikomeye cyane kuko nari mvuye iwanjye ndyama neza ku gitanda ndyama kuri matora nini cyane mbese meze neza ndagira ngo mbabwire ngo nahagurutse mfite ibiro 99 ariko murabona ukuntu ibyo ari kumpuruka ubu ngarutse mfite 80 ariko nabwo kugira ngo ngire 80 ni uko nageze aho nyine imana ikangira imbabazi imana yangira imbabazi hari ibiro yanyongereyeho kubera yuko hari ibyo nari nabuze nari ntangiye kubona ubu nibwo nuje 80 ubundi nari mfite 75 kandi navuye kuri 90 natangiye ubuzima ariko kurara hasi noneho kukamatora gato cyane nkakubise yitako gahita kabandama gafatana na sima kuko nari munini cyane murabyumva kandi nari menyeye kuryama kuri matora dure nkazi no kuryama hasi nabiherukaga ndi umwana kuko navukiye mu cyaro nyine naryamaga hasi ariko noneho maze gushaka mbaho gutyo mu buryo bwiza muri makeya rero icyo nacyo kirantonda mpageze mbona imirire yabo nayo ni hatari nari menyereye kurya ibiryo byari wacu i Rwanda icyo nshatse nkanakibona ariko ngeze hanze nsanga barya umuceri nsanga barya agahunga ariko agahunga cyane kuko hasi umutinda rya agahunga no kugeza kuri perezida akarya agahunga ni ukuvuga ngo indyo yabo ni insima niko babyita ngo ni insima ni insima bagahinduranya imboga birumvikana ariko ibiryo byabo ntabwo bazi kurya igitoki ntabwo bazi kurya ibirayi ntabwo bazi kurya cyokora ibijumba byo nabonye bagerageza kubirya nabyo biboneka rimwe mu mwaka nuko ubwo rero ibyo bintu birantonda njya gahunga n'ibintu bita amasoya pieces ni ibintu biva muri soya wagira ngo ariko ari nk'ibikatsi kuba bakamuyemo amavuta ariko biraryoha byo nari maze kubimenyeraho ariko byarantunze cyane kurya iyo nsima yabo naravuye mu Rwanda ntarya umutsima iyo gahunga yabo ntarya umuceri ntanawukunda rwose n'ibintu byitwa makaroni simbikunda mpageze kandi ibyo nibyo twacuruzaga nanone cyane twacuruzaga amakaroni tugacuruza iyo nsima nihunga ariko yayita nayo masoya pieces ubwo rero birangora cyane nitwa n'inzara nitwa n'inzara bikomeye cyane kandi ibiryo mbireba urumva twaracuruzaga umuhungu wanjye yaracuruzaga nuko ubwo rero igitoki kikaboneka ahantu bita muri komesa ibirayi bikaboneka ahantu bita muri komesa kandi Zambia ni umujyi munini cyane i Lusaka ni umujyi munini cyane ni ukuvuga ngo
umuntu yaya bishakaga yajyaga hehe yajyaga hano bita muri komesa nuko ubwo rero nta bigahenda kandi bigahenda bitaye ubwoba byaryaga abagabo bigasiba undi ariko ndavuga abanyarwanda n'abarundi kuko abo baho ngaho ntago barya ibyo birayi niyo badutetse no guteka ikiro kimwe unagacipusi ni ntago bazi gutogosa birayi muri make byarangoye ndarwara rwose ngari kintu kitwa inzara sinzi impamvu nacuramye umusatsi gusa yamwije hari imana yego noneho naje kuva muri iyo shop n'ubundi muhungu wanjye kuko narahagurukaga nkakubita umutwe kuri kontwari birangora cyane noneho umuhungu wanjye ashakira inzu ndagenda ndakodesha ibyo nahabona yabyo nagahoma munwa rwose mbona narahageze mpamara ukwezi kumwe nkamaze ukwezi kumwe ngiye kumarumva ikinyoni kirimo kurira kirimo kuvuga niba rukura niba iki kirimo gusakuza kiri gusakuriza muri dushe yari inzu ifite icambu rimwe na dushe na wese bifatanye noneho kiri muri purafo kikavuga we najya kukira nka kibura ikintu cyantangaje nuko nagendaga najya ku ishopu ya muhungu wanjye kikankurikira aho ngeze nkacyumva njya mbwira muhungu wanjye ntabwo urimo kumva icyo kinyoni nikiba mu nzu hano iwanjye icyo kinyoni cyabaye ikinyoni cyuko ntabwo nahatinze ntahamaze amezi abiri ariko nari ngeze mu rwego aho nsohoka najya hanze ngiye ku ishopu ya muhungu wanjye noneho nkumva umuyaga ugiye kunterwa kandi ntawo mbona nkumva umuyaga ugiye kunterwa kandi ufite ibiro byinshi nkumva ugiye kunterwa nyine ngo ngurukane ariko ntabwo ari umuyaga ahubwo bari abadayimoni n'ubundi naje kwimuka njya ahandi ngiye ahandi ntabwo ariko ntabwo nari impunzi icyo kinyoni nari impunzi randarode waho kuko mbese byari ibintu bibi cyane wabonaga ko ari mu ndiri y'abazimu ndiri y'abadayimoni na randarode ari umudayimoni ngiye ariko nayibonaga ubwo rero nsa n'umuntu umuhunze kubera kutwigirizaho nkana mu bindi bintu ntabwo ugiye gusobanura ko si ngombwa nuko njya mu yindi nzu ngiye mu yindi nzu heza rwose mu gipangu ahantu heza cyane hanasukuye nuko mpageze mpamaze nk'icyumweru ngiye kumva numva ibintu bigiye hejuru y'inzu yanjye kandi ni amazu yari menshi ariko bigiye hejuru y'inzu yanjye birabyina bitigisa itara itarangira ngo riri bucomoke ribwiture hasi rive muri soki ribwiture hasi noneho ndasenga nsenga imana nkabona biratuje gutyo bikongera bikabyina hejuru y'uburiri bwanjye kuko ubwo nabaga ndyamye bitarajya ko nkabona iranyeganyeze nkagira ngo irahumukamo nsenga imana yo mu ijoro ibyo mbona biratuje hashize iminsi ngiye kubona mbona abadayimoni baranteruye banterura abadayimoni babiri iyo yafashe gutya nk'uterura mu ipataro y'umukandara nk'uterura nko mu ipataro mbese mu rukenyerero uko mutinyira n'imikandara undatera gutya ntubanjyana mu birere niyo nabagize mu muryango ngira gutya ndavuga n'amaboko abiri ndavuga ngo jinara yesu toka dayimoni nuko birandikura amaguru asubira kure ariko ubwo nari biyerekwa byari mu nzozi ntabwo byari amaso ku maso byari mu nzozi noneho mu kindi cyumweru gikurikiyeho nagiye kumva numva umutingito uba mwinshi arasenyuka nkagira ngo aravaho bivanze n'ibintu bimeze nk'umuyaga itara riratitira ibintu birazamba mbese kandi nkumva hanze abandi barimo kuganira noneho rero ndavuga ntabwo singiye kugwa mu nzu iyi nzu irinde yangwaho hanze barimo kuganira reka ndebe ibintu bigiye kuntura y'inzu kandi hanze numva bari mu biganiro akomeje ubuzima nta kibazo ndasohoka ngeze hanze mbona umuhungu warandorode anciyeho n'ubundi yari atuye inyuma y'iwanjye aca epfo yanjye aragenda yigendera mbona nta n'ibyo bumva abandi barakomeza baraganira mbona ntabyo bumva kandi mbona ku yandi mazu ntabwo biri kunyeganyega ntabwo bumva mbese ni umutuzo kabone iyawe niyo iri kunyeganyeza noneho hepfo yanjye hari igiti kikajya kimanuka kikamanuka kikaka kikika hasi kikongera kikazamuka gutyo maze ikintu cyitwa igihu kiraza kirabudika umeze nk'ubwira kabiri kirabudika kandi hejuru y'inzu yanjye gusa hejuru y'inzu hatabona ndavuga ntube rero buriya ndi gukina mu byo ntazi iyi ni imyuka mibi aba ni abadayimoni mbona ko mbese bashobora no kuyica n'indangara subira mu nzu ndagenda none satani nakumenye nanjye sinkorohera rero ndasenga nkubita abadayimoni ndatwika abadayimoni ndasenga n'imbaraga nyinshi cyane nsengera mu mbaraga z'umwuka wera nuko ngiye kubona mbona biratuje
kwa kundi nabonaga inzu igiye kumirimaho, kwa kundi nabonaga amabati agiye kugenda, kwa kundi nabonaga itara ribukemo n'ubundi, bya bindi byose numvaga mbona birahagaze, ndasinzira singe wahera. Haleluya. Amen. Ndasinzira kubera Imana, ndasinzira kandi bitutsi ndabibona. N'ubwo byagenda gutyo ntabwo wanagiraga, navugaga n'icyo nzicyo nuko Yesu ari mu ruhande rwanjye, umusha wanjye ntawe. Icyo nicyo nshaka kubwira n'abanyumva. Turi mu Mana neza, Yesu akaba ari mu ruhande rwacu. Nuko ntabwo dukwiriye gutinya ikicu mubiri n'icyo ari cyo cyose, ntabwo dushobora kugitinya rwose, ntabwo dushobora gutinya umwana w'umuntu, ntabwo dushobora gutinya ibintu runaka, abadayimoni ngo tubatinye badutitize baduhindisha umushyitsi, ahubwo dukwiriye kubaha Imana. Iyo turi mu Mana nta kibazo turanisha, nta kinanira Imana. Nuko aho rero narahabaye n'ubundi, ariko igihe cyaje kugera ndavuga nti reka ne kujya ngura umwana, reka nanjye ndebe utwanjye nakora, ndebe utwanjye nacuruza, njye noruhereza umwana, kuko umwana niwe wantungaga ku kantu kose akari ko kose kose. Noneho nanjye ndagenda ndavuga nti reka mworohereze, ndagenda fati yanjye akanjye gashopu, ntangira n'utuntu duke cyane duke cyane, ariko kubera Imana mu minsi mike cyane biba birakuze, biba birakuze. Nkagenda nkajya kuranga umunsi umwe rero batangira nababyutse nsanga bitumye ku muryango birancanga, ndavuga sinzi ururimi, icyo nzi kugurisha kuko wagurisha mu Cyongereza, ntabwo nzi ikinyanja, ururimi rw'ikinyanja n'ikibemba n'ibindi birimi byinshi cyane, izindimi nyinshi cyane, kubera ko hari igihugu kinini cyane gituwemo n'abantu batandukanye, amoko atandukanye, bavuga indimi zitandukanye, ariko ngo mu mujyi wa Rusaka aho bavuga ikinyanja. Ikinyanja. Nuko noneho mbona n'uwo nabwira ngo ndaguha amakwaca ubinkurireho, kubera ko ntabwo nari nzi kujya gute kubivuga, narasenze mbyikuriraho. Ubundi ngiye kubona undi nabaza igihanga, igihanga kinini cyane, ntazi niba ari iki, niba ari ikinyamaswa yihe, barakizana bagishyira mu muhanda, ko hari umuhanda w'imodoka kandi ahantu hakunda kunyura abanyeshuri, bagishyira mu muhanda bakirebesha iwanjye, bagira ngo mbabwire ngo narabyutse ndakireba, ariko ndasenga mu izina rya Yesu, ndavuga ni Satani waranyitumye, ariko ntabwo uzashobora kuva mfite Imana n'umwana n'umwuka wera, kuva narigeze mvuga amasezerano kandi ateganya no kuyavamo, ntacyo Satani ugomba kuntwara kandi singomba kuguhindura umushyitsi, mfite Imana kandi Kristo ari muri njyewe. Noneho naranakihoreye, icyo ukora abanyeshuri bakajya bagicaho, ubundi agenda bagitera umugeri, bagitera umugeri, bagitera umugeri, kiragenda sinjye wahera. Noneho ubundi nagiye kurangura ibintu ahantu mu isoko, nyine isoko rinini cyane, abari muri Zambia barahumva, ni ahantu hariya bita kuri Hirose, aho ngaho hari isoko, nibagiye izina ryaho. Aho ngaho rero nagiye kuharangura, ndavuga reka nihahire n'imiteja, mbura imiteja myinshi kuko imiteja yari ihendutse, ndavuga reka ngure imiteja myinshi. Nuko imiteja ndayigura, ikintu cyantangaje, nageze mu rugo ndayiteka, maze kuyiteka ku mugoroba ngiye guteka iyindi, nsanga oya ngiye kuyiteka, nsanga harimo ibivuta byinshi cyane, wagira ngo ni amavuta y'inka cyangwa se bya gikotoro, babikizamo biragenda birafatana, nanabifotoye ndabifite. Nuko birafatana noneho, ariko kubera ko ari myinshi, mbona iyo ku ruhande ibyo bintu bitagiyeho, kandi nari nayiguze ari mizima njyewe nyireba rwose, nayiguze nyireba, bayipima nyireba, ariko igitangaza cyabaye nuko nageze mu rugo ngiye guteka, ngasanga huzuyemo ibivuta bikururuka ukuntu, wagira ngo ni amavuta y'inka cyangwa se amavuta ya gikotori, amwe y'umweru ariko menshi cyane, wagira ngo bakize amacupa hano nkagira ku icumi. Nuko nkurayo ku ruhande ndayiteka, ndarya bya bindi ndabijugunya. Noneho kuko nari nabuze myinshi, bigeze ku mugoroba ngiye kongera guteka, nsanga nanone bya bivuta byuzuyemo, byuzuyemo. Nuko numva birimo no kunuka, ukuntu biranuka, ukuntu mpamagara umuhungu wanjye ndamwereka. Ubwo rero twaragiye birimo kunuka mu nzu byahanukije, mbwira umuhungu wanjye aragenda arabimena, aho yabimennye hose haramera ukuntu, bya bivuta birakwira ku byatsi, abimennye.
ndatangara cyane ndavuga ngo iyi ni imyuka mishaka kunyicisha inzara ariko ntacyo ngomba kuba imana irahari ndagira ngo mbabwire ngo Yesu azi kurinda ijambo ry'Imana yatubwira ngo ibimenyetso bizaguha n'abizera ngo ngibi ngo bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye kandi ngo nibarya n'icyica ntacyo kizabatwara ibyo ngibyo ndagira ngo mbabwire ngo Imana yaramfashije tekereza kubirya kumbi bimeze gutyo ariko none nari ibyo ku ruhande ariko none yasigaye nayo sanga nuko byagenze naho tubimenye ibyatsi nabyo bihinduka gutyo nuko bihinduka gutyo bisa gutyo mbese ariko Imana yacu izi kurinda ibyo ndaguma ndakora gukora kwanjye rero kwari ukubyuka mu gitondo ngasenga Imana umwana akaza akajya kundangura ibyo nashoboye kurangura ubundi nanjye nkirwa ndi gukora nkabisengera noneho no nkacuruza ndi gusenga no ku mugoroba ngasenga ubundi bafite ukuntu ari abarozi baroga urakora wakora ukaburi kubakorera bafite ukuntu babigenza bagacuruza ariko ari buri gucurira buri guhereza gutubwo ngubwo nako dusobanura reka mbivuge neza mbisobanure muri ubu buryo ubwo hantu naje kuhava njya mu yindi shop bifatanye kuko nari maze kwaguka ndavuga ni reka njye mu shop nini bigeze aho ngaho n'umuhungu wanjye nawe araza turafatanya araza turafatanya kuko nari ngiye mu shop yagutse kandi nabonaga ari kumugora kurara iyo ngiyo akajya kurangura ibyiwe akaza nanjye akajya kundangurira nabonaga ari kumugora ndavuga ni reka kuko ishop ari nini cyane irimo amashevuzi menshi reka turebe ukuntu ibyo byahira ku ruhande nanjye ibyanjye biherere ku ruhande ucuruza hamwe kuko ari hanini tugira n'amakontwari abiri mbese byari ahantu hanini hagutse nuko noneho ubwo ngubwo haza kuza ni ukuri twaracuruzaga cyane kuko twacuruzaga indobo y'amavuta ya 20 lita noneho iyo ndobo y'amavuta ya 20 lita twayicuruza nk'iminsi ibiri none agafuka k'agahunga tukagacuruza twongeye tukarangure kuko umuhungu wanjye we yaranaranguraga imifuka y'agahunga akarunda aho ngaho nuko nanjye nkajya mugurira n'amazi n'ibiki byose tugacuruza nuko ibintu bikagenda ariko ukabona ntabwo birimo kwiyongera noneho ubwo umudamu nabimenyeye ku mudamu yagize gutya araza kandi yari umukire wacu cyane yewe yari na mutoya ngero nari nkimeze sinzi ukuntu ese kugera yigisha nari nzi ko abantu b'inkozi z'ibibi ari abantu bakuru b'abarozi ari abantu baba bakuze ariko ese irimo kunyigisha cyane noneho azana amasahani abiri ashaje rwose ubona ko yanayogeje yakudutse ntabwo amasahani mashya ni ngombwa arayaguze kuko bakunda gucisha amasahani bagurisha nyine n'ibindi byose kuko bari ku muhanda bagenda bagurisha ntabwo rero yaraguze cyangwa se umuhungu yaravuye kugemurira abana kuko iyo uvuye kugemurira abana ni ukuvuga ngo baba bafite mu mashashi kuko amashashi aho ngaho aracyakora baba bafite mu mashashi yayazanye gutya imbona nk'ubone gutya ari abiri ahashyira kuri kontwari yashyize kuri kontwari ntiberwe ibyo ari byo nyine yasize ndagura ibintu aragenda agiye ngira ngo arayibagiwe ariko mbona ntagarutse kuyatora atagarutse kuyatora rero ndi ibintu usanga ngiye amasaha ntago ndarira mu ishopu ubu ndabimenye mbonye ko amasaha naje hano kugira ngo tujye ariko tubagaburira tujye tubagaburira ndavuga nterekanye ashyire hanze hari hari ameza twacuruzagaho rimwe na rimwe nk'ibirayi n'inyanya gushemeza ameza manini nuko ndavuga nterekanye atereka hano natambuka aragira gute arayabona ahubwo umubyeyi aragenda niyagaruka niyagaruka nuko tugeze aho tuyabona no ku meza tuyashyira ahandi hantu aho ngaho hafi abandi baraje barayatwara hashize iminsi bazana igurude igurude ni akana abantu bapfunyikamo nk'icyayi n'amazi gusa ibintu nk'ibyo cyangwa amaji noneho hari harimo ji nkeya dirinki nkeya imeze nk'icyatsi abitereka mu ntebe nakunda kwicaraho ariko n'ubundi aho ngaho mu ishopu ubwo sinzi ukuntu naje nje ndabihasanga ndavuga ni se ibi ni ibiki gurude ni yande nusarambwira ati ubwo birashoboka ko ari umwana wayihibagiriwe yaje kugura amajigisi ni bya bindi bitango za gorirosi na za didosi ati wenda n'umwana waje kugura amajigisi ati hanyuma rero atarayisiga kuko yari nshyashya cyane ndavuga ni ibi bintu simba mbishyira amakenga ngewe nta muntu uwo ari wese nizera ibi nabyo wabona bije kudutwara amafaranga nta kindi tukajya tubagaburira nyine nuko nta kundi nawe ifashe nyishyura hanze nyishyira hanze kuri ayo meza ndavuga ni inzira y'abanyeshuri n'ababyeyi babo uwayibagiriwe naza aragira gute arayitwara ariko ibura ibitwara nanjye nanga kwiraza mu nzu nyideba ahantu nyipfurika iruhande rw'ishopu hanze bityo mu gitondo ngenda ayihatereka
nayo ntumbaza uko byagenze ntawaje kuyibaza kuko ya masani bataje kuyabaza nayo abanyeshuri bandi ubwo barayitwariye simbiza ariko niko byagenze mbona ibintu ni hatari noneho bakurikizaho kutoga sasa kuba uti batoze babaroze gute ibifatika bifatika kwarakinze ninjoro n'ubundi nkuko bisanzwe ariko mbere yo kwimuka aho ngaho naje kubona ikibazo gikomeye cyane mbabwira ngo ibi bintu nabonye ntabone narigize mbibona ino satari yaza ngo tubane banyibye telefone bayikora kuri kontwari niba barayikora kuri kontwari simbizi niba barayitumye abadayimoni babo kuko urumva ngera bwa mbere bari barayinyibye urumva ubundi nagomba kwitwararikaho nibaza ukuntu yagiye telefone ndayibura pe maze kuyibura nagombaga kubimenyesha bamuze kugira ngo batazambura ubwo noneho uyu mudamu witwa w'inshuti yanjye uvuka hano i Mugesera ninjiza telefone noneho ndabivugana na bayemere mbamenyeshe ko telefone yanjye bayibye yo kujya bashaka ngo bambure ngo berwe impamvu narayiniza ndayicomeka mvugiraho umuriro urashira nuko ndayicomeka sino kuvugira ahubwo nagiye kucatinga n'ibyo byose mvugana n'abantu burushiramo ndagenda yicumika kuko yari ishaje bigeze ninjoro baraza bica urugi ntabwo mbitswe byagenze barakingura baragenda barayitwara batwara n'ibintu nacuruzaga byose basiga firigo kuko firigo ntibari bafite uko bayicisha aho ngaho bari banyuze kuko bari banyuze mu ka sinavuga ngo ni mu gikumu kuko karyango kamwe kaba ari kagufi akameze nk'icyanzu kahinduka twanyuragamo tujya kuri toilette ako karyango niko benshi yabinjiramo baragenda nyine bacoma kuri iyo telefoni y'abandi banantwara n'ibintu noneho rero bukeye mu gitondo numva abantu bari kuvugira hanze nuko ndasohoka ngo ndebe abantu bari kuvugira hanze ngisohoka nkiva mu cyumba nsanga urugi rurarangaye nyine abantu ndumirwa ubwoba buranyica mpita nsubira mu nzu ndambara mpita ngenda njya gushaka umuhungu wanjye nuko basi ibyo bintera agahinda bintera umubabaro kwinjiranwa n'abantu ariko nagushimye imana ndavuga ngo mana ndagushimye kuko batangiriye nabi iyo nza kubita nabo amaso bari kunyica ariko nabo sinababonye niyo mahirwe nagize rwose mana urandokuye ndagushimye iyo satana abishaka bari kwinjiramo kuko sinzi abari bo bagakora n'ibindi ariko witeka wampagazeho kuko wavuganye nanjye nuko noneho turahakinga neza turagenda inosa agura izindi ngufuri nungwanjye agura izindi ngufuri zikomeye cyane z'amarondi zitajya zipfa gupfa ntawe upfa kuzica ntibishoboka ntawe upfa kuzica agura ebyiri noneho turakinga nubwo hashize iminsi tutaraje tugenda nabuze ibitotsi nijoro mbura ibitotsi nyuma byari byo ndasenga mbura ibitotsi njya kuri telefone biranga ibitotsi biranga nsoma bibiliya ibitotsi biranga ibitotsi biza mu masaha munani ariko nahabwira ariko imana ushaka kuyigisha iki urashaka kumbwira ibiki ni ibiki nuko ariko ngize ndavuga ntihe n'imyuka mibi kumbuza ibitotsi nuko ngize ngo ntoya agatotsi ngiye kumva numva urugi rwo hanze ku muhanda ngo kakakakakaka mu masaha munani n'igice z'ijoro ubwo mpita mpukira mu bitotsi urumva ko byari byinshi cyane bitewe n'uko natinze gusinzira mpukira mu bitotsi ndavuga ni mu izina ry'Yesu ariko nahahamutse neza ubwo nsanga rwa rugi narwo rurarangaye kugeza gutya barukinguye pe ariko noneho imbere hari harimo urundi rugi bitanu ngo ni za girido rumwe rw'amagiriyaje amagiriyaje rwakinguye rw'inyuma urw'imbere rufunze nuko noneho baragenda bamaze kugenda ubwo nahise mpamagara umuhungu wanjye azana n'abandi baraza nuko muri makeya aho mbona ngize gute ndaharokotse niba bararebaga bakavuga ati bafite amafaranga ibintu nk'ibyo reka tumutere ni umugore mukuru ni umukecuru reka tumutere tugende tuyamutware simbizi ariko burya umujura aba afite na byinshi agambiriye aba afite mbese yanakora kuko uyu mujura ni umwicanyi nuko noneho aho twaje kwimuka nyine ubwo nibwo twahimutse twimukira muri iyo shopu nini imusaraza turabana kuko kuba ngenyine nabyo nabonaga ari ibibazo ari risike ikindi nawe ajya kundangurira akajya kwirangurira turabana nibyo nababwiye ngo ashyira ibye ku ruhande rumwe nuko tujya ducuruza rwose twunguka ari naho uwo mudamu yadusanze azanye amasahane naho badusanze bazanye iyo gurude nuko umunsi umwe rero
turakinga ariko kwa gatandatu mu gitondo tugiye gukingura urufunguzo rwa kwinjira mu ngufuri ndaje kumubwira ngo nabarozi abanga badakangisha abanga batarubwiga manza baravukanye simbize ntabwo nzi byari byo yuko tugiye gukingura ingufuri nusaje gukingura ingufuri ingufuri yanga gukingura urufunguzo rwa kwinjiramo kwanze kwinjiramo turagerageza wapi turagerageza ngo kwinjiremo wapi none dukingura indi ya kabiri bwo biremera ariko indi rwose ingufuri urufunguzo rwa kwinjira mu ngufuri ukabona ingufuri batayihindiye sari ya nega nase bari bari kwihinza kuko twa twakingiye imbere twa twakingiye imbere nyine ukingura urugi rw'inyuma warangiza ugakinga n'urwo imbere nyine rwo ngurwo rwa grillage niba nabona grillage niba ari cyari bashera betusi ne na nka grillage noneho rero tukarufunga rwose tufungiye imbere nase niba ari kubihinda ari guca hehe nta bana badayimoni n'abanyarugomo kandi bakoreshejwe n'abantu nyine nuko noneho kwakingura biranga bigera saa moya kandi imana yanjye biraducanga biducanzero tubona kuko urugi rwo hanze twari twageze gute twarukinguye tubona umuntu arahise turamubwira tugenda ushakira umuntu aze aducira ingufuri aragenda aramushaka araza sinzi ibyo bakoresha kiriya kintu bakoresha barimo gusudira bacomeka ku muriro muri prize noneho bakajya gutya nyine bambaye ibinita bagasudira nyine cyangwa ibyo bashaka guca bakabica icyo rero yazanye acishamo umugozi dushyira muri prize kugira ngo abone uko aca ingufuri ariko anyujije amaboko muri gerizo noneho ngiye kubona mbona uko ari gushaka kwica umuriro ukaka muri ntuza muri prize umwotsi ugacucumuka gucumuka imana yanjye biraducanga biragenda gute umugabo ati se biragenda bite koko mu by'ukuri nta wundi muryango tubona kandi hari akandi karyango twarahavuye nta wundi muryango dufite turi busohokeremo nuko noneho rero akabireka akongera ati ngaho nimuco akongera agakerera nako ashyiraho ibyo atuhaguritsa n'umuriro nyine noneho rero muri prize bigahita nyine ibyo tubicucumuka byinshi cyane umwana ndavuga n'umwana na nyina bahiriye mu nzu tu umugabo ati ndabigenza gute mfata bibiliya rero mfata bibiliya nyishyira muri prize nyishyira muri prize kakabiriya akange keza rwose k'abadamu kameze nk'agasakane nyishyira muri prize nyine ngo mu izina ry'Yesu mu izina ry'Yesu mu izina ry'Yesu ubwo mugabo agakira ndi mu izina ry'Yesu natere na bibiliya nyaboneka abantu bakunde bibiliya hari abavuga ngo bibiliya ni igitabo nk'abandi ngo cyanditswe n'abana b'abantu ariko bibiliya ni igitabo kidasanzwe ndababwiza ukuri ni ubuhamya bukomeye cyane bibiliya yagiye intabara ahantu henshi cyane noneho nkajya mfata bibiliya nkayishyira muri prize nkavuga ngo mu izina ry'Yesu mu izina ry'Yesu noneho umugabo arakerera harakerera ingufuri ariko bibiliya irimo gucya nanjye ndi mu izina ry'Yesu mu izina ry'Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu nuko tubona arayiciye amaze kuyica rero nshima Imana yo mu ishobora byose nanjye ari kuri gahunda kwigisha ijambo ry'Imana uwo munsi nuko mfata bibiliya yanjye ndagenda kandi Imana yamfasha sinakererwa ndagenda nkora umurimo w'Imana aducama mbese ni ukuvuga ngo baba birimo inyatsi n'abadayimoni b'inyatsi urumva aduciye amakwaca menshi turayamuha ariko tuva mu nzu ntitwahira mu nzu nkuko satani yagiraga gute yabishakaga noneho tuje amateraniro n'ubundi biba ngombwa nijoro ko tugira gute ko turyama ko dukeye ngo turyame noneho urumva ko ingufuri ya mbere yagize gute yafungutse iya kabiri biranga urufunguzo rwanga kwinjiramo none umuhungu wanjye afata ingufuri yindi ashyiramo urufunguzo arafunga mu gihe ari gufunga urufunguzo rwanga gukora ukajya rwigaraguramo wajya ngo ni ikigufuri kinini cyane yagizemo agafunguzo gato simbizi cyangwa ukajya rwigaraguramo ati mama ati biranze ibyagenze gute ntiza nano ndebe nanjye mbikoze biranga urufunguzo rukajya rwigaraguramo muri za ngufuri twaguze ziduhenze cyane zidapfa gucibwa n'umuntu uwo ari we ngo ni nini nizazembe zidapfa kwiba nuko urufunguzo rukigaraguramo ndavuga nti Imana ngezo ndaturika ndaseka ndavuga nti ariko ubwo Imana yaturengeye n'ubu se iyo inayireka tugakinga twamara gukinga mu gitondo twajya gukingura bikamera nka yayindi Imana yaturengeye aha amafaranga ntibayatwaye nubwo tugiye kugura izindi ngufuri ariko noneho amafaranga ntibayatwaye ibintu nk'ibyo satani ikindi kintu yakozeho gikomeye cyane kandi cyanambabaje ntanazibagirwa kiri ku iteka kimpanaguyemo cyarambabaje cyane niyo ngo iyo bibiliya yanjye abadayimoni baraje barayitwara barayitwara mbasi barayitwara nta muntu winjiye ndayishaka ndayibura bibiliya yaturengeye bibiliya natunze muri prize tukarokoka bibiliya narambuye ku birenge naramugaye ku maguru ku mavi naramugaye nabwo n'ubundi buhamya imana ikankiza bibiliya yagiye ifasha muri byinshi nuko bibiliya yanjye barayitwaye aho hantu nahise mpanga
nise mpanga twese tuhagurisha nahure nibikwazo byinshi nahamaze umwaka urenga nahura nibikwazo byinshi nahise mpagurisha twagenda twimukira handi umuntu sinongera no kurara munsi ya kontwari umupasiteri wangiriye neza anti inzu yo kubamo nuko nibamo umwana abona shop ahantu kure none habonye shop naho rero ahabona ari hehe ari mu kiguru cy'abadayimoni hano hari imyuka mibi ahantu abona uko nsobanura imyuka mibi rero mbese dugasa n'ababakorera nanjye ngo maho ngaho kujya njyayo birangora ntibyankundira nuko ubwo nigumiye aho ngaho ngeze aho nicwa n'inzara ahubwo nanoneho urumva inzara yaranyitaga ariko byibuze ndi mu ishopu ducuruza kubera ko ishopu twayibuze tukayibona hano kure ndavuga ntituma kujaje aba gutya amakwaca turayamara tuzabura ibyo biba byita akatuntu tuzabura ibyo turangura kuko amafaranga yaho ararika cyane ni ukuvuga ngo arahenze ari hejuru ariko ni nako arika kuko ikintu cyitwa ibiryo hariya ahantu birahenze kuruta imyambaro birahenze kuruta ibintu byose ibyo ari byo byose nuko ubu rero ndavuga nti ngaho ni nkajya njyayo nkataha nawe ntabwo nzongera kureba muri kontwari ariko sinari no kubona n'aho ndara ntabwo nari kubona aho ndara ngari shopu itari nini cyane nk'iya mbere nuko ndahamuharira ngajya njya kurangura agakinga mana yo mu ijoro nuko tugenda duhomba muri ubwo buryo ararwara bakamwohereza amahembe aho ngaho hari hari umukecuru yewe data we ufite abadayimoni bikomeye cyane ariko mu ijoro hari imana bakajya muteza ibintu bakajya bagira gutya bakingura bari bafite imbwa iryana wagira ngo nayo ifite abadayimoni bakayikingura bakayikingurira bamara kwica umukura ikagenda ikarya nk'abakiriya ikarya abakiriya ibintu nk'ibyo bintu biza kuba bibi nuko ubwo rero nanjye aho ndaho ngaho nza kurwara ndarwara ariko mbere yo kurwara naravuze ntuvere bwa ahantu hari ibisambo hari mu gipangu gikomeye cyane kinini cyane cyari igipangu kirimo abadiyakoni kirimo abapasiteri mbona abadiyakoni mbona abapasiteri barimo guhinga nanjye ndavuga nti ntabwo nahora ngaburirwa nabo nanjye mfite amaboko nubwo ntigeze mpinga kubera ko urabona igihe kirekire nari umukozi wa leta kandi narashakiye no mu mujyi ndavuga ni uko byagenda kose reka nanjye ngerageze nishyirira hakanjye imboga zanjye n'umwana ntabwo zizagira gute zizatunanira nuko ndangenda nshimaho buhoro mbona ngize imirima ibiri minini mpingamo inyanya ibitunguru beterave karoti ibyo bita amantuza amacayinizi n'ibindi bitarebu izo mboga zikunda kuboneka hariya kwa mutangana nuko noneho rero ndabihinga ariko nkajya mpinga mbwira imana ngo mpane umbabare kuzaba nduhira abandi uzambare kwanduhira abandi ubwo nkajya ubute bwo kumanuka kwa inosa kugira ngo njye kumwaka amafaranga cyangwa ibyo kurya nawe akabura uwo asiga kugira ngo aze kuba agiye kurangura yava kurangura akaza akakingura bakanamutunganya ngo kuki asiga ishopu muri make ndagenda nicwa n'inzara na bya bindi byananiye ntaryaga ndabibura nuko nicwa n'inzara bikomeye cyane yanabinzanira mpumva sinshaka kubirya kuko nari narwaye igifu gikomeye cyane mbitewe nayo n'ubundi bagahunga mbitewe nayo amasaha pisesi we nta kibazo ari mu bwoko bw'izi nyama z'abadivantisi bita tufu ibyo ni uko baba barabikamuye barabimazemo cyane bakoramo amavuta ya soya ariko mbese ni muri ubwo bwoko byabaga ari byiza nta kibazo ariko gahunga n'umuceri byarananiye n'amakaroni byarananiye ndagenda ndahumuta neza ndagenda ndasaza mpinduka iki imirurubakuruka mbibindi ariko uwiteka mpagararaho kandi sinivogota ntahamagara muze nkamubwira ntibimeze gutya na gutya akambwira ngo kora ikosi neza ashaka yesu we nanjye ndavuga ni rero reka nkore ikosi neza reka nige neza ntazasibira nk'iyo igihe kirekire cyane mbura uko mbigenza mbura uko nitwara ariko imana yumvise kuntabara iranyorohereza ntiyakohereje gute ni ukuvuga ngo rimwe nari gutoragura amakaramu mu ntuza muri mondi isi ndetse n'isi niba ari mu kimoteri niba navuga ngo sinzi ibyo ari byo ndi kuyatoragura mwana yanjye umukecuru arambwira ngo ariko ngo umuntu ufite abana umuntu wabyaye koko nubwo wabuze na fayive kwaca
yo kugura amakara ya 5 kwaca numva ndababaye sinagira n'icyo musubiza ndahimbikira mureba nabi mubwira ukundi ko nari ko ndavuga have ntasibira have ntasibira nuko mwembwira umwana n'umudiyakoni wari aho ngaho ndavuga nti ngaho nkamera bagafata akavideo gatoya mwohereza Clementine na muhungu wanjye mukuru aho niho nabonye bararira bavuze nti bati mama uko ari uteye nuko tukuzi n'iki byose kuko n'usiga utoragura amakara ku Imana ijya yemera ko byose bitugeraho sinzi icyo ashaka umve yaranyigishije basi ariko ntacyo ndi kubivuga kugira ngo uzahura n'ibyanjye cyangwa n'abandi birukira mu mahanga bumva ko bagiye kuyoragura amafaranga amafaranga arahari kuko sinye kukubeshya ariko ntabwo ari twebwe ari byo tutemerewe twebwe hari abayemerewe bagiye bavuganye n'iki n'Imana Imana ikabwira ati ubuhahiro bwanyu buri mu gihugu cya Zambia nimugende ariko njyewe ntabwo ari cyo cyari kinjyanye nari ngiye kureba iki kureba umwana ntabwo ari navuganye n'Imana ko ngiye gukora kuko ntabwo nari kugenda ngo ngiye mu mahanga ntayo umugabo byo ntabwo bibaho birumvikana nuko rero muri makeya abana babibonye bararira umwe akanyuhereza 10 ariko si 10 bari maze iki ntacyo ariko undi akanyuhereza 15 gutyo ndatangira kunajya akambwira Imana n'Imana ubwo bariye ukama ibyo kurya ku Mana ko nzi kutarya ibi birabinyimira iki koko mu by'ukuri kutarya wambabariye ni iki cyaha nakoze cyatumundeka rwose Mana ku ijambo ryawe ritubwira ngo siko bizamakuma gutegeza nta uzakorwa n'isoni none mukecuru akambwira amagambo akorogoshora kandi Mana niwe yasemuze ko ntavi yo masezerano kandi ko ntateganya kuyavamo wambari ukama ibiryo urabinyimira iki ko nshaka ibirayi n'ibishyimbo n'ibitoki ibyo inyama sinzi gusabye rwose ariko ndakwisara mbaho nyihera ibishyimbo n'igitoki n'ibirayi nuko Imana iranyihorera ariko igihe kigeze isaha n'isaha igeze rwose nako nshyize ako ka video abana babona koko nagowe kandi nirinda ni Imana yampaye imbaraga ariko twasenganaga n'abantu b'abakire abakire twasenganaga n'abantu b'abakire Imana irafata umunwa baranankunda baranankundaga rwose sinagira uwo mbwira ngo ntabyo kurya mfite sinagira uwo mbwira ngo ufite ibibazo ibi n'ibi ndaceceka Imana irabyemera nyine bimbaho binantindindaho ariko isaha y'Imana igeze abana bagira gute abana bakajya banyuhereza ubwo nangize mu biro 75 urumva ko nagiye ntutse kuri 99 ubwo byari nk'ijana ariko navuga ndetse mu biro 75 nuko abana bagenda banyuhereza ntange nahabura ho gatoki ubundi nk'ikopesha ubundi bangire tutwanyuhereza miri yanyuhereza Clementine anyuhereza nuko nyine ngapfundikanya muzajya utwabona akanyuhereza nuko muri makeya bona ndazahutse haleluya amen amen ndazahutse nzahutse satana ati ntago ronejerwe nuko uzahutse reka nkwereke aho bize ikintu kitwa amarozi bikomeye cyane noneho nagiye kumva numva ikinyoni nanone kitari cya kindi kuko nabo byavugaga kimwe cya kinyoni kijya kuko n'ahantu hari imbuto hari ibiti byinshi cyane nuno kijya mu giti ikinyoni kikajya kivuga ukuntu ubwo ndatangiye ndarwaye ndarwara indwara ntabara nuko nsobanura ni nk'amayobera noneho ubwo no guteka sindi bona uko nteka no kwishaka ntabwo mfite uko mbikora binusa nawe bararwaye arwarira mu ishopu nanjye ndwarira hehe ndwarira iwanjye we ntabwo ngende navuye mu ishopu aho ngaho mu gipasiteri none icyo kora nshima Imana yo mu ijuru nabanye n'abantu beza hari umudamu w'umudiyakoni ati ntabwo yatetse ntabwo yagizwe akabaza abana ko yabaga yiriwe ku kazi ubwo n'umugabo we yaba atakoze akayibona bakanzanira ibiryo kagerageza kurya bakanzana utwo bazi ko nkunda nshoboye bakajya kudushaka undi mudamu nawe wo ku rundi ruhande afite umugabo w'umudiyakoni nawe najya kumva nkumva arampamagaye nuko nkabona anzanira ibyo kurya yego bikanana ariko byageze gute byaje nuko icyo kinyoni kandi ngo niko gihanisha icyo cyazaga nijoro ikindi cyo cyazaga ku manywa nuko cyazaga nijoro Mana yanjye nahuye n'ibintu bikomeye cyane ku iteka urakomeye kandi njya yemera ko byose bitugeraho Uwiteka we kuba umuntu ari mwese nubwo arafashe igihe mu ntambara ubwo numvaga nahuye n'ibigeragezo bikomeye cyane byinshi nzatanga ubuhamya abantu bakagira ngo nibeshyera njya nkunda kubivuga ntango mu buhamya mfite hari ngira ngo abantu bazajya ngo nibeshyera
ariko ntabwo nakwibeshyera kuko nzi ko bibujijwe kwese mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana yavuga ngo hamwe n'umuntu wangu Imana yavuze itavuze. None utekereza gutanga ubuhamya nyibeshyera mbeshya ngo Imana yankoreye ibi yamvanye ahangaya ngo oya, ntabwo nabeshya, Imana yarabikoze, Data twese yarabikoze, kuko yitwa ishobora byose, nta na kimwe kiyakimunanira. Ugiye ku muryango ugana haruguru ku rundi kundi umuryango ubundi aho ninjiraga wundi atari mu atari wo ku irembo, numva ijwi rirambwiye ndwanye ngo uratubangamiye. Nanjye mpita numva ko ijwi ry'abadayimoni, ndasubiza ngo mumbangamire mbabangamire. Uko bimeze kose nahise menya ibyo ari byo, kandi n'ubundi nubwo batabonye ndabangamiye, ndabizi ko mbabangamira kuko hari byinshi bipfa kubwo gusenga. Kandi muri Imana yatubwira ngo izatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwacu, nyine ubwo urumva hari ibyo babaga bagambiriye gukora nkababangamira. Noneho umudamu umwe arambwira ati hari ukuntu nabonye abadayimoni barimo kuvuga ngo bakwice, undi aravuga ngo reka tuzamwice mu kwezi kwa cyenda, ngo yageze mu gihugu ngo nubwo tuzamwica agapfa babaye. Nuko umudamu arambwira ati no gusenga Imana, ati kuko Satani ashaka kukwica kandi ngo upfa babaye, kandi koko nene napanze ko nzaza ryari mu kwezi kwa cyenda. Ntabwo umudamu yari abizi, ndavuga nti kwere ndarwara ngeze ari kwa kandi avuga nyeka nihangane njye mu materaniro, Satani atanyica no mvire kandi nihangane, ndagenda ndihangana, ndagenda ngeze mu isoko bashatse kuruka numva biranguye, ndagenda nkimara kugera mu rusengero ko na masengesho y'umudugudu ngo nayo kanisa sinzi ukuntu muyite nahangaho, nayo kanisa ni iki ntabwo akirayo umudugudu sinzi ukuntu nayo itorero, nitora amasengesho y'itorero aba mu mubyizi. Nuko noneho ndagenda mpita nihura kumukeka, ntabwo wigishije nigeze numva ibye, gusa navuze nicyo nzi cyo nuko ngeze mu nzu yawe reka ngo imbere yawe. Nuko ubwo birangije rero umudamu w'umuhanuzi aza kumbwira ati Viviane inuzi rwe ivuga ngo impamvu ubangamiye abadayimoni ni n'ejo ryararimbwiye, kandi ngomba kubabangamira uko byagenda kose, ntabwo nzabemera ngo bangenze uko babyifuza, ntabwo nzabemera rwose nteze kubemerera abantu ngwanjye bambige mbahige. Nuko ndataha, Imana ikomeza kugenda ifasha inosomaka yagenda muhungu wanjye akazana imiti inyuranye. Mana we, hari n'indwara yari yaradusa aho ngaho imeze nka korona, iyo nayo ndayirwarira nzahaza, n'umwana wanjye ararwara tugakinga, ubundi amahembe akamufata akamuhereza amahembe, ubundi akambwira ngo ni umutima, ariko naje kujyayo mpageze kuko umuhungu wanjye ubwo yarampamagaye wo mu gihugu hano, arampamagara arambwira ati inosa ko yatwandikiye atubwira ko agiye gupfa, byagenze bimeze gute wagiye urabona ameze ati yewe nagenda arwaye cyane ntabwo ndiyo ntibazi ko tutabana, reka reka nihangane ingenge kumureba. Narihanganye ndagenda mpageze umwana ntekereza ukuntu byamufashe n'ukuntu yari apfuye n'ukuntu yamamagaye yanyandikiye mesaje kuri WhatsApp rero ntabwo nari nayigiyeho, nuko sinabimenya. Ariko ngezeyo nsanga umwana yagize gute yahembutse, sinzi Imana arasenga ariko nyine byamubwiye cyangwa kwise mu gatuza bakambwira ngo ni umutima, ariko kubera ko amahembe bayanyujije kenshi nahise numva ko ari amahembe bamuherereje. Imana yo mu ijuru gusa ndayishima itaratumye dupfirayo. Muzehe nawe rero yari yararwaye cyane avaho ibiro byinshi cyane, ararwara araremba, nuko abantu bakabimbwira. Noneho nkajya mbwira Imana ngo ariko Mana wambabaye ukambura ukanyura, kuko numvaga ko nagiye n'ubundi nasenze Imana kandi Imana yanyemereye ko ngenda mu rugendo rwanjye kuri buruhire, none numvaga nagaruka nagize gute ari uko Imana ivuganye nanjye iraceceka ngasenga, we nkajya mu butayu hari ahantu bita zangazanga ku musozi nkasenga, nkagira gute bumwe nkararayo ubundi nkafata amasengesho y'iminsi nkiyiriza ubusa iminsi ngahe nsenga Imana nkavuga ngo Mana umutware wanjye aramutse apfuye ntari ntabwo nakwibabarira, icya mbere izina ryawe ryatukwa twadukishije umurimo wawe, nanjye ubwanjye sinakwibabarira. Nuko nkajya mbwira Imana ariko se koko Mana habo rero umuhanuzi uza ngo amhanurire ibinyoma ngo ambeshye avuga ati Imana iravuze ngo tatim cyangwa ati mbonye utaha nahita mfatiraho nahura n'ikibazo nkabwira Imana none se kutansobanuriye
nuko ariko n'umuhanuzi umpanuriye inyoma nawe ndamubura musimana yarakoze kundinda ubuhanuzi b'ibinyoma kuko akaganahure nako mu nzira iyo nzano nanahanure n'ibinyoma byari kuba senzi no gupfa nari gupfa nuko imana irandinda iraturinda nuko ndaguma ndarwara cya kinyoni kihozaho nticyarekura kigumaho kivuga umudamu umwe araza arambwira ati ariko iki kinyoni kije vuba ngaha ko ntajyaga nyumva hano kandi uwo mudamu habyareka ngaha ati ntabwo ntajyaga nyumva hano ku mutima ni mbahisha ibya cya kinyoni cya mbere nababwiye ndabimuhisha nuko bijya gutangira rero umudamu yarampanuriye n'ubundi turi mu masengesho ambwira ngo ngiye kumva inkumbi iyo nkumbi iturutse mu muryango y'incamugongo ituma inyayuka mu bwonko akibimbwira ndarwa nti umukazana wanjye utwite se ugiye kubyara agapfa ni papa wacu se ugiye gupfa ndabigenza gute ndushaho gusenga none muri iyo minsi ndarambwira ati yewe wowe ati ikimenyetso aturi buze kukibona nijoro nuko koko ndavuga nti waranavangiwe rwose umuntu uvuga akavuga ni n'umunsi n'iki byose nijoro nuko koko byageze nijoro ndabibona pe ndabyibonera mbura ngo muze yatashye ndabibona mbibona inshuro ebyiri zose ubwo noneho n'abinahangaha nabo bakabibona nsenga imana ndavuga nti ntibishoboka ntabwo yagenda ntahari n'ameza amenya yaragiye ate kandi ikindi cya kabiri byazavugwa hehe ubu birimo kuvugwa ndabizi ninahangaha barimo kumbaza atari kose kufite umugabo azaza ryari nuko kuko nagezeho nyine mbaye ntashyo z'umugabo bakumva ko nje kuhatura batazaza ryari ariko nuko mubasenga imana iramfasha uwo muhanuzi abihanuye ngiye kumva numva umuhungu wanjye witwa Torero uri ibyumba aramumagara ati mami ati rwose uba niko ni kuri WhatsApp ati mami ati uzi ko nabonye waje aha nawe ndebera igihe nari naragereyeyo nawe wigeze ambwira ati nanakurose no mu nzozi ati uzi ko narose waje ndi mudamu w'inshuti yanjye ukorera uguhamagara n'umudogiteri nawe arambwira ati mami twahuriye kuri Facebook kuri WhatsApp ariko turi inshuti ndi mama nawe n'umwana arambwira ati mami ati amateka yawe yose nayabonye ati amateka yo kugaruka ati mbese ubu ngubu ati uraje rwose ubu biratangiye gutyo rero n'abandi barabibona n'abandi barabibona nuko igihe kiragera biba ngombwa ko tugurisha ishopu nanone kuko muzehe yambwiye ati nuzu uzanzane n'umwana singiye kuzapfa ntabonye umwana wanjye nuko ubu yari afite n'umusheri nyine ubwo musheri urumva ibyakurikiyeho ni ukurekera nuko rero tugurisha ishopu nuko turaza impamvu mana yanjye uwiteka yaradufashe yaraturinze aturinda amenyo y'abasetsi aturinda gukorwa n'isoni aturinda gukobwa n'abaruhukira mu mahoro uwiteka yaraturinze n'ubundi twaraje ariko mu kuza umuntu umwe yaratubwira ati rero ati kubera ko pasiporo yawe utigeze uyitezamo viza uheruka viza igihe wazaga ati ndayikujyanira aha n'aha ambwira aho azayijyana bakagenda banteramo amaviza yose ati noneho ati n'uwo muhungu wawe kuko ati nawe ati nzamushakira pasiporo ati nzamushakira pasiporo nuko noneho ubwo noneho ati murama amakwaca yanaye aduca amakwaca menshi ni ukuri kumbi n'ibicupuri agiye kudukorera ibicupuri yaragiye rero ntumbaza aho ayo makashe yakuye arabikora n'icyo gipapuro baragikora bateraho makashe yaba abikoze nuko ubwo rero nibwo twabyakiriye turaza ibindi ndabibabwira mu kanya abisi neza kuwanesheje ntatuzaba Yesu turi kumwe kuko azi neza gushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza kuwanesheje Yeah.